Waba uzi impamvu iki gishushanyo gihagaze miliyoni 10, iki miliyoni 100, naho iki miliyari 450? Cyangwa se wari uzi ko imirongo y'amabara iri ku bwabo bw'ingwe iri no ku ruhu rwayo? Murakaza neza mu kintu cya wari uzi ko fact. Mu gihe cya kera cy'Abaroma, inkari z'abantu n'iz'inyamaswa bazikoreshaga bamesa imyenda cyangwa se biborosa amenyo. Amoni iba mu nkari zacu ifite ubushobozi bwo koza mu kanwa ikanakesha amenyo. Hafi y'ibihugu 30 bya mbere bifite umubare w'abantu bavuka cyane ku isi byose berizwa hano muri Afurika. Ibiza ku isonga akaba ari Niger, Angola hamwe n'igihugu cya Congo. Mu 2009 u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi cyari gifite abagore benshi mu nteko nshinga amategeko. 38% bari abagabo, mu gihe 32% bari abagore. Grace Machel niwe mugore wenyine ku isi wabaye first lady w'ibihugu bibiri bitandukanye, Mozambique hamwe na South Africa. Uyu mugore yarongowe na perezida wa mbere wa Mozambique, gusa uyu mugabo amaze kwicwa yongera gushakwa na Nelson Mandela. Iyo uvuze panta, abantu benshi batekereza ko ari inyamaswa y'umukara, gusa mu by'ukuri panta ni izina rikoreshwa basobanura ingwe cyangwa se jagwa y'umukara. Nubwo abantu atari byo biremwa byiruka cyane ku isi, gusa nitwe biremwa bishobora gukora urugendo rurerure. Ibyo bikabiterwa nuko tubiri ibyuya mu gihe inyamaswa nyinshi zo zitabibira. Mu migabane 7 igize isi, umugabane wa Antarctica nawo nyine utasangaho n'icyatsi na kimwe. Uyu mugabane ukaba utwikirijwe na za barafu gusa, akaba ari nawo wa mbere ukonja cyane ku isi. Baleine usibye ko ari zo nyamaswa za mbere nini ku isi, nazo nyamaswa za mbere zisakuza cyane. Iki gifi gisora ijwi risakuza cyane kuri ushobora kuryumvira mu birometero 800. Mu 2001 igihugu cya Argentina cyawe n'abaperezida 5 mu minsi 10 gusa. Muri iki gihe Argentina muri krize nyinshi cyane kuri uyu perezida wese wajyagaho yahitaga yegura. Universite nyinshi za mbere zishaje ku isi zose ziri hano muri Afurika, ishaje cyane kurenza izindi ya Tunisia, Maroc, Egypt n'igihugu cya Mali. Inkongoro ni imwe mu nyamaswa ziguruka zifite ubwenge bwinshi cyane. Izi nyamaswa imwe muri zipfuye, izindi zitangira gushakisha icyayishe kugira ngo zo zikirinde. Inzoka zo mu mazi, ingona, dolphin, baleine n'izindi nyamaswa nyinshi zo mu mazi ntizifite ubushobozi bwo guhumekera mu mazi, ahubwo zifite ubushobozi bwo gufunga umwuka umwanya munini ushoboka. Igihe Gregoire Kayibanda yayoboraga u Rwanda, isi yari ituwe na biliyoni 3 z'abantu. Uyu munsi tumaze kwikuba inshuro hafi 3. Bikaba biteganywa ko mu 2050 isi izaba ituwe na biliyoni 10 z'abantu. Afurika ikazaba ari wo mugabane wa mbere uzaba utuwe n'abantu benshi ku isi. Mu YouTube wa mbere ukomeye, Mr Beast yakoze video amara amasaha 50 ahambye ari muzima. Gusa mu kiganiro Mr Beast ajyanye na Logan Paul yatangaje ko iriya sanduku yakoresheje ihagaze 243 by'amadolari y'Amerika, akaba ari hafi miliyoni 250 z'amanyarwanda. Ibishushanyo bigurwa n'ubwoko bubiri bw'abantu. Ubwoko bwa mbere n'abantu bakunda ibishushanyo bitewe n'amateka igishushanyo gifite cyangwa se n'urukundo bo bafite icyo gishushanyo. Naho ubwoko bwa kabiri ni abillionaire babigura bagira ngo bakore investment z'amafaranga yabo. Igishushanyo cya miliyoni 400 cyoroshye kugitwara udasipendinze ujyanye n'ikindi kintu gihagaze mu mafaranga. Ikindi ibishushanyo ntibisora, bikaba uburyo bw'iza billionaire bakikisha imisoro. Icyanyuma ibishushanyo birazamuka mu gaciro ntibita agaciro nk'amafaranga. Ibyo bikaba uburyo bwiza bwo kubika amafaranga ku ba billionaire.